tariki makumyabiri na gatanu z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe mu isi yose nkurahabaye kimwemo ko umujenoside yari uruharwa umwicanye utagira imbabazi umuco wabwenge wa jenoside yakorewe abatutsi ko koronate yoneste bagosora ariyo yapfuye ako kanya uburyo buhambaye abanyarwanda benshi ku ijana ishari iri hejuru baciye ku mbuga nkoranyambaga bagaragaje amarangamutima kuri uyu mwicanyi amateka yasigaranye kandi akazahora amubaza amaraso y'abatutsi batagira ingano yamenye benshi mu bamwanditseho wasangaga bagira bati ''sanga seke utazima abandi batugenda muri gihe heinau ariko hari nabandi k wabo bajwi rwose n'uko apfuye atagarutse mu rwanda ngo arebe urwanda yasenye aho rugeze rwiyubaka ukibona ubutumwa bwose bwanditswe ku rupfu rwa coronel teneste bagosora ubona ko ari mu bantu bateye agahinda abanyarwanda atariabarakotse jenoside yakorewe abatutsi ahubwo buri umunyarwanda wese ufite umutima w'ubu muntu nta n'umwe wigeze ashyigikira bagosora n'ibikorwa bye kiritse bakomeje kugumana ingenge 'bitekerezo a jenoside kandi yababase kurundi ruhande Colonel Tionest bagosora n'izina rezwe cyane ni yo na genocide yakorewe abatutsi kuko ni wasanga inkuru ivuga kwitegurwa n'ishyirwa mikorwa rya genocide yakorewe abatutsi ngo isige Colonel Tionest bagusora kuri bamwe niwe mucura bwenge yo genocide uzi imbere y'abandi bose kuko harabanditse bamwe se henije himura wo mu Rwanda himura no munazo yobora gitsinda rya badage rya banaze rya Stefa cyangwa se SS rifatwa nk'ubwo nk'uni machine ya genocide yakorewe abayahudi ya Holocaust cyangwa se Shoah rero bagusuragiranwa na himura kuberu ruhajwe muri Holocaust mbakagaragaza ko bagosora na ari abantu bamwe mu bijyanye no gukora jenoside uyu bagosora agaraga mu migambi karundura gutsemba abatutsi kurusha undi uwo ari we wese bagosora ashinjwa byinshi mu gutsemba abatutsi uyu bagosora niwe wari ukuriye akanama k'abasirikare bakuru kashyizweho na perezida habyarimana kiswe ruserivo di jenoside cyangwa se ubwonko bwa jenoside kagize uruhare rwihariye mu itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi uyu rero tuyo nesite bagosora tujye kugaruka aho byihariye aho mu kiganiro cy'umunsi tujye kuvuga byinshi mu byaranze ubuzima bwe kandi benshi k ariko turaza no kwitsa ku ruhare rwo muri jenoside yakorewe abatutsi iyi ni insinsi tivi iki kigano mujye kumva cyibateguriye n'ibizabana christian nawe njyewe ujya kukibagezaho ntitwereke safari mbahaye ikaze uyu bagosora thonest yavuze tariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na rimwe avukira mu kibazo ari mu bindi muri perezida ituriya gisenyi ubu ni mu karere ka nyabihu y’Iburengerazuba. uyu kandi yari afite umuvandimwe umwe n'abashyikibe bane uyu muvandimwe nawe witwa pasiteri musabe ubaye umuyobozi wa banki ya bakari teonesite bagosora ni umugabo wari urashatse afite umugore ndetse bakaba baranabyeranya abana batari bake kubera ko bari bafitanye abana umunani gusa nk'uko bigaragara mu nyandiko ikubemo iby'urubanza rw'iyo mu bubiko bw'urukiko mpuzamahanga mpahara byarorwashyiriweho rwanda ruba iya rusha yanditswe mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani igaragaza ko umwe mu bana abe yapfuye azize impanuka y'imodoka bagosora abbyirukiye mu rwanda rwari mu bukoroni bw'ababiriye ariko aza kubasha kujya mu ishuri aho yize amashuri yakomokagamo ndetse aza no gukomeriza amashuri yisumbuye muri seminari ya nyundo akirangiza amashuri yisumbuye ahise yerekeza mu ishuri ya gisirikare bahisemo umwuga atyo igisirikare cyari mu mahitamo asumba yandi ku basore b'abanyarwanda barimo babyiruka mu myaka h'ibihumbi magana cyenda mirongo itandatu ubwo ni mu gihe u rwanda rwarimo rusohoka mu bukoroni kuko abasore benshi bo muri icyo gihe cy'imwereko baba mu magere haruguru y'igihugu babibonagamo amahirwe akomeye yo kubona inzira yo kubaho rero uyu bagosora yinjiye mu ishuri ya gisirikare mu mwaka na kabiri ubwo yari afite imyaka makumyabiri n’umwe w'ibihumbi nta handi yerekeje uretse kujya kwiga mu ishuri ry'abo bakuru i kigali écoles d'officiel de kigali nyuma ryaje kwitwa écoles supérieur militair cyangwa se esemu aha rero harangije mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na kane afite ipeti rya Suriyetona akirangiza ishuri ahise yoherezwa gukora ku kibe nk'umuyobozi w'itsinda ry'abasirikare ni mu matsinda yakoreraga muri ako gace platon komande ariko aho ntihatinze kuko ahise yumurirwa i nyanza ndetse nyuma no kujyanwa i butare mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itandatu na gatanu yahawe kujya mu mahugurwa wa gisirikare mu bubiligi maze ava mu mwaka w966 ahita yoherzwe gukorera mu ruhengeri ariko aho ahonaho ntiyahatinze kuko aho yese azamurwa gahabwa kuyobora ikigo cya gisirikare cya gako ni inshingao mu kwezi kwa 6w2u 966 aho yahavuye ajya kuyobora ikigo cya gisirikare cy'ubutare aho yahamaze umwaka wose muri uyu mwaka mu kwezi kwa ae bo yazamuashyirwa k ipetirya butare naho yari na havanywe maze yoherezwe kuyobora ikigo cya gisirikare cya cyangugu aho yahamaze umwaka umwe n'igice ubwo byari bigeze mu mpera z'umwaka n'icyenda noneho yavanywe icyangugu agirwa umuyobozi w'ikigo cy'imyitozo cya kanombi ayobora iki kigo cy'imyitozo ni mu mwaka irindwi yagizwe kapiteni mu ngabo z'u rwanda mu mwaka kabiri noneho bagosora yagizwe umuyobozi w'ingabo muri kigali izi nshingano zimazeho umwaka umwe hitagirwa umuyobozi mukuru wa militari polisi mu mwaka wa 1973 aho inshingano z'ibanze zirishami mu gisirikare yowari kugenzura ikinyamapfura cy'abasirikare uyu manya gumyeho kugeza wa 1980 gusa nanone mu mwaka 1973 tenest bagosora yasyigikiye bikomeye mwene wabo wakomokaga hamwe mu bushiru ku gisenyi ari we major majr jvnar habyarimana mu migambi yo guhirika ubutegetsi nikudeta yakozwe tarikiya zkwezi kwa 7 mu mwaka 1973 ubwo habyarimana afashijwe n'abasirikare bakuru y'icumi na wa cumi n'umwe bise inshuti za gatanu nyakanga bahereka ku butegetsi perezida kayibanda gregoire ubu kuva icyo gihe rero ubutegetsi bwese bujya mu maboko abitaga bahuta babakigaho mu majyaruguru maze bagusora nawe atangira gukomera buhoro buhoro hagati aho mu gihe yiyoboraga ishami rya militari police bagusora azamuye mu ntera mu mapeti ubwo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na karindwi yagirwaga majoro mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani perezida givina habyaremana yamwohereje mu bufaransa aho yagiye kwihugura mu bijyanye no kuyibora y'ingabo afite umubare w'abasirikare munini aya masomo ya yafatiye mu ishuri rya ecole superier de ger interarme aho yize kuva ku itariki yaw98 uakitaiki 12981 ayirangije hese akomereza mu ishuri rya institut de hotetide de defense national ahaho yaharangije tariki ya karindi zkwezik5 u982 none kandi muri iyi myaka ibanza igihumbi magana cyenda mirongo inani yinafashe andi masomo ahamba yajyanye n'ibyo giparakomando mu mashuri akomeye ya gisirikare yo mu bubiri gi harimo iryitwa sikafeniberge n'irindi ryitwa na miri mariseredame mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na rimwe yazamuye mu mapeti ya gisirikare agirwa umuryeto na koroneri ndetse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri hanahindurwa inshingano avanwa ku kuyobora ishami rya militari police agirwa umuyobozi w'ishami rya selidoke aho afite inshingano zo gusesengura amakuru y'ubutasi yabaga yatanzwe n'abayobozi bakuru b'ingabo bayashyikiriza minisitiri w'ingabo gihe minisitiri w'ingabo yari perezida Juvenal habyarimana ubwe ntabwo uyu mwanya yawutinzeho kuko ahise agirwa umuyobozi wungirije w'ishami rikuru rya gisirikare ikore superiyeri militair esemu ni inshingano akoze imyaka ibiri kugeza mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na gatanu nanone kuva muri uyu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na gatanu kugeza mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani n'umunani bagosora bagosorahiseagarurwa kuyobora rya shami rya mu mbere yo kujya muri sm ahre yhavuyya kuyoboa kigo cya gisirikae cyaano688 um ymezi rwa yoboraga iki kigo Colonel Stanislas mayuya wishweraswe n'umusirikare hari z'ukwezi kwa kane mu w'umuseria itwaaiori bagosora kigira igrahindutse gikomerezwa bitavugwa kuko iki kigo cyari z'u rwanda z'urwandaicyo gihe fari muri kigali kandi kikaba kabiri nyuma y'ibiro bikuru eta majoro byabaga muri kankigali uretse nibaha muri kanombe niho habaga imitwe ikomeye mu gisirikare cy'u rwanda yari rimo wabaparakomanda n'undi witwa garit anti aircraft batalion ukaba uri wihariye mu byo mu ntambara zo mu kirere ndetse kandi nanone bagosora yaramaze gukomera cyane kubera ko riumwe mu bantu bavugaga arikijyana mu kazu ndetse binuavuga ko n'ubundi akazu kari kayoboye n'umugore wa perezida hab na ariw agatakanzig habremana namusazaho zigiranyeazoprote bakundaga kwita mensiz

uyu ni umwanya agumyeho kugeza ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa i mu mwaka w99 ubwo yahungaga igihugu ariko nanone mu gisirikare yasezerewe mu ngabo z'ukwezi kwa 29 mu maka na 1993 ariko aza kugarurwa mu ngabo na minisitiri w'ingabo agusit bizimana ku itariki 25 uaka 99 imugihe farermihangano n'ingabo za rp nkotanyi ariko kugaruka kwe mu myenda ya gisirikare nta cyo byamarifar kuko n'ubundi byarangiye ifarine itsinzwe burundu igahunga igihugu mu rugamba rwohagaritse jenoside rero irimo ikorwa na leta y'abatabazi yikorera abatutsi nubwo twibanze kuri bagosora no kuzamuka kwe mu gisirikare reka noneho tunamurebe nk'umucurabwenge wa jenoside ari nayo mpamvu bamwitaho imura w'umunyarwanda ese kubera iki ubundi uyuhenerishe ihemura niba wazanye sisiteme zo kwicira abayahudi mu byumba byarimo za gaze byiciwemo abayahudi bagera kuri miliyoni eshatu ndetse n'ibikorwa byose birimo kwica abayahudi birimo kubikisha inzara no imiti kandi raporo rero abanditse benshi bagaragaza ko abagosora ari we wacuze tekinike zakoreshejwe muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse akaba rew wari uyoboye umushinga mugare wa jenoside yakorewe batutsi bati nta kabazabagosora nihimura w'umunyarwanda mu mwaka w'989 ubwo aramaze kugirwa koroneli ndetse anayori ikigo cya gisirikare cya kanombe yari arimo agira mu bushoreishore bwo gukomera kwe kuko icyo gihe yari umuntu ukomeye mu rugo rwa perezida habyarimana akaba yari umuntu wa hafi cyane y'umuryango wa perezida kubera ko rumwe mu bategetsi bavukaga hamwe na perezida habyarimana kandi rwose yari umwizerwa ibyo kandi byaniyongeragaho ingengabitekerezo zo kwanga abatutsi bagosora yariarakoranye atigeze anihishiraho kuko kuva ari umunyeshuri mu iseminari yo ku nyundo birazwi ko yangaga abatutsi urunuka nk'uko bamwe mu biganye nawe babigarukaho kenshi ariko ibintu byafashe intera ndetse birushaho kwigaragazaho ingabo za rp inkotanyi zitangirije urugamba rwo kwibuhora ariko na mbere yaho korunel tneste bagosor yagiye agaragara mu bikorwa byo kubiba urwango n'ingigabitekerezo ya jenoside kandi henshi hatumwaga na perezida Juvenal Habyarimana mwizera mwizeraga bitavugwa nkubwo mu mpera z'umwaka w'igimbagara 1999 n'intangiro z'umwaka w'igimbagara 1999 igihe leta Habyarimana ari kugitutu cyo guhindura ibintu izonzwe n'ibinyamakuru bya kinyamateka na kanguka Colonel Tuneste bagosora agize uruhare rukomeye mu gushinga ikindi kinyamakuru cyamenyekanye mu gukwirira kwiza ingenga bitekereza ya genocide cyakangura cyese gihabwa ngeze hasani abanditsi benshi barimo Dr. Bizimana Jean Damascene ndetse na Jean-Pierre Chrétien babigarutse ko uyu bagosora na mugenzi inzuri na Colonel Nsengiyumva Anatole ko bari mu gatsiko kare ka yubena na Himana Fred katekeje gushyiraho kangura ndetse kanatekeza ku ishinga ngeze hasane ngo yibere umuyobozi kandi abo basirikare bakuru barimo bagosora nibo bahaga kangura amafaranga gukoresha ndetse no kwandika inkuru zayo iyi kangura niyo mu kwezi kwa 12 mu mwaka wa 1999 Muni nimero yayo gatandatu ku ipaji ya munani yasohoye amategeko icumi y'abahutu yabaye nyandiko izimbere y'izindi zose mu kwigisha no gukwirakwiza ingenga bitekerezo za jenoside none korone iteyewe n'isite bagosora niba agizwe umuyobozi mukuru w'itsinda ry'abasirikare bakuru bahawe inshingano na perezida juvenal habyarimana tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na rimwe kugira ngo bigire hamwe umwanzi w'igihugu uwo ari we n'uryo yiyanishwa akarwanywa burundu haba mu rwego rw'intambara urwa politiki n'urw'itangazamakuru iri tsinda niryo ntababwiye ryiswe ubwonko bwa jenoside yakorewe abatutsi russelivodi jenoside byose byabereye mu nama y'abayobozi bakuru mu ngabo yari yubuwe na Perezida Juvenal Habyarimana p kuri iyo tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka wa kimwe cyenda na rimwe aho iyi nama yaganire ku bintu byinshi maze mu byemejwe no hashyizweho iryo tsinda ry'abasirikare bakuru bari icumi bizwi ubwonko bwa jenoside abo basirikare ni koroneri tewunesite bagosora koroneri mariseri gatsinzi koroneri jandarume ponsiye hakizimana koroneri felicien mubiruka koroneri nsabimana de garatiyasi leta na koroneri anatole nsengiyumva majoro bahufite jivenari majoro Auguste kiza majoro jean dorome piere karangwa na majoro arize ntabakuze aba rero bakoze akazi mu gihe kigera ku byumweru bibiri barangije bashyikiriza raporo yabo perezida juvenali habyarimana urababahaye inshingano aho bagaragaje ko umwanzi nimero ya mbere w'igihugu ari umututsi haba uri imbere mu gihugu cyangwa uri hanze yacyo kandi hakaba hari n'umwanzi nimero ya kabiri ariwo umuntu wese ufashe umututsi iyi komisiyo igaragaje n'icyakorwa mu kurwanya uwo mututsi imigambi yose yagaragajwe n'iyi komisiyo niyo yakoreshejwe mu gutegura jenoside yakorewe abatutsi harimo gutunganya neza umugambi wa defense sivili ukaba ugamije guha abaturage intwaro bakicungira umutekano uyu mugambi watumye no watu habaho interamwe n'imuzambambi zatsembye abatutsi muri jenoside ku kigero cyo hejuru nanone kandi komisiyo yatanze igitekerezo cyo gushyiraho ibinyamakuru byinshi birwanye umwanzi aha inama zo gushinga ibinyamakuru nka elitrem yabawe muyoboro n'igikoresho mu guhamagarira abahutu gutsemba abatutsi muri jenoside zaturutse amazina yabo basirikare bakuru na bariayuena oone bagosora nta kabuza maraso y'abatutsi ari biganza byabo kuko kwita umututsi ko ari umwanziba ukigishwa hose guturuka ku gisirikare kugera ku baturage bo hasi b'abahinzi ni igitekerezo cyaba bantu ariko nanone bagosora nkuariwo wayoboye afite uruhare rwihariye mu kurema ingengamitekerezo ya jenoside yagendaweho hatsembwa abatutsi kuva ku bibondo kugeza ku basazarukkuri kubera iri itsinda yyoboye ni naho benshi bamwita umucurabwenge wa jenoside kuko niwe waremye umugambi wateguyeho gutsemba abatutsi ibyo kandi abikoze akiyobora ikigo cya gisirikare cya kanombe amaze kugirwa umuyobozi w'ibiro bya ministiri w'ingabo kuva mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kabiri noneho yatangiye gushyira mu bikorwa ibitekerezo byose yari aremye kimwe ku kindi maze ahindura ingabo za fara farabicanye uruharwa kuva intambara yo kubohora igihugu yatangira mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo cyenda bagosora yongereye umuvuduko mu guheza inguni adashaka ko leta y'u rwanda yagirana imishyikirano iyo ariyo yose na arapi inkotanyi kuko bagosora asa n'uwaruhagarariye abandi bose mu kwigisha gukwirakwiza no kwimakaza ingenga bitekerezo za hudupawa yuko ibyiza byose by'igihugu ari iby'ab naho kuri bo kibazo kubera itangiriye yiaagaye kenshi imishyikirano ndetse mu bikorwa byo kuyiburizamo cyangwa se akajya mu ruhande rwo gushyira ku gitutu n'inkeke ku ntumwa rwanda zabaga zagiye muri aya masezerano kuko nawe yabaga arimo ariko bigasa naho yari yatumwe na perezida habyarimana kujya kwizanamo ananiza uyu ari mu arimukiswe komisiyo de stratei casaga naho ai cyari gishinzwe kwemeza iby'uruhande mu mishyikirano iyi komisari yobowe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga bwanangura inzira boniface wayobora ku ruhande rwa leta y'u rwanda rwajyaga kumvikana n'intumwa za arapi yarusha cyane na bagosora urugero naho ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu bagosora ayandikiye ngura inzira amubwire ibyo yemeranyije na runini barabwiriza aho umujyanama wa perezida habyarimana amutegeka kuza arapi inkotanyi mu mikirano y'amahoro yarusha ngo usabonyerwe ibyo ari tumviswe ngo ibintu bigende uko bishakaga ubwo yivugiye ko agiye gutegura imperuka ku batutsi no kuri rpf yose muri rusange aya magambo yavuza ku itariki ya munani z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na gatatu ubwo hari hamaze kwemezwa igice cy'amasezerano n'amahoro yarusha igengaga ibyo kugabanya ubutegetsi bicaye mu gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho ndetse hari amaze kubaho no kumvikana ku by'ibanze byari bijyanye n'ibyo kuvanga ingabo hagakorwa igisirikare kimwe cy'u rwanda aya magambo yakoraniyeteho n'isite bagosora ahagarutswe n'abatanga abahamya batandukanye ndetse nka Mehidiba mu gitabo Rwanda bose bagaragaza ko bagosora yagize ati ndatashye ngiye kubategurira imperuka apokalipse ndetse ku bijyanye no kurwanya amasezerano y'amahoro yarusha uyu bagosora ashinze ishyirahamwe ryari rihuriyemo abasirikare bakuru bari bahuje iyo ntego nawe yo kurwanya amasezerano y'amahoro maze baryita amasasu irishyiramwe amasasu ryari riyobowe na bagosora akaba yari yariyise mayike itangwa mu rwego rwo kuyobya uburari amasasu rikaba ryarashinzwe tariki ya makumyabiri z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu ndetse no kuri batari cyegetsi ku kabo abasirikare kandi icyo perezida habyarimana akumenyesha ishingwa ry'iryo shyirahamwe kanamubwira ko intego yaryo kwarwa gukomeza intambara na rpf inkotanyi no kuyigezaho abatutsi iri shyirahamwe mu masaso ryanihaye inshingano yo gushaka no kwicara uramutse bibaye ngombwa abanyapolitiki b'ingeri bakora iyo byose bitwaje intambara kugira ngo bagume mu myanya barimo cyangwa bakoresha andi mayeri kugira ngo bashobore kubona imyanya mu butegetsi aha barazimije cyane kuko icyo bashakaga kuvuga ni abanyapolitiki batari bashyigikiye umugambi wa jenoside kandi rwose yagiye agamije gutegura wa Jenoside, kuko izina amasasuri najimije ariko n'ubundi ni impine y'amagambo y'igifaransa agira ati aliance de militare agace par le seclele acdestronoi desnariste muri makikiri isyirahamwe ry'abasirikare bishyize hamwe bagamije kurwanya no gukumira bafite aho bahure huwa n'ishyaka rya inar ryo mu mwaka w1959 mu buryo buhita bwumvikana neza nuko ryari isyirahamwe rya gisirikare rya ryubakiye ku ngenga bitekerezo za jenoside niyahtpaw nkuko yigishijwe n'abakurambere bayo barimo gitera muri muri neza pona na uy

ubwo jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga koronel teunest bagosora nta kindi yakoze yakozekitarigutegura jenoside bisa naho ari zo nshingano perezida jivnar ma haarimana reraramushinze kubera ko ntiyamukomaga mu nkokora byaragaragaraga ko bagosora riarahawe ububasha bwose ngo akore ibyo bikorwa gusa byaje guhindura isuru bwo kuva mu ntangiro z'umwaka na kane bagosora n'abandi basirikare bakuru babangamiye bikomeye habyarimana mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro yarusha aho bavugaga ko kwa bari ukubagambanira habyarimana yagiye mu ruhande rwabo ariko igitutu cy'amahanga kiza kumugamburuza agifata uwo mwanzuro nawe we bafata umwanzuro wo kurasa indege arimo utwaye agapfa aho kugira ngo ashyire mu bikorwa ayo masezerano ndetse ntibyatinze kuko mu ijoro ryo ku itariki gatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kane ubwo perezida habyarimana yaravuye mu nama y'abakuru b'ibihugu i darisaramu muri tanzania ngejejwe ubwiteguro agakururuka ku kibuga cy'indege kanombe gasandara agapfubwo abatangabuhamya benshi cyane bagaragaza ko nta kabuza koronel teunest bagosora ro uyu mugambi uhambaye wo kwica perezida habyarimana kuko ibikorwa byose byakozwe mbere y'iminsi mike yuko perezida habyarimana apfa byose byari mu maboko yabagosora nk'umuntu wari ufite umwanya ukomeye mu ngabo bo kuba umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'ingabo nk'ubwo kuva ku itareki ya z'ukwezi kwa aau zkweziw umaa w99 bagosora niw wagenzuraga imirongo yose yitumanaho hagati y'abasirikari baba bajepe barindaga perezida habyarimana n'abaparakomando babaga i kanombe koroneye ita yunese bagosora ubwe niba wangeye kuri lisite jenali majoro nsayimana de gorasias alias kastari uyu wari umugabo mukuru w'ingabo z'u rwanda utari uno mubare w'abagombaga kugenda risilamu mu nama y'abakuru b'ibihugu aho yamwongyeho ku mugoroba wa tariki ya gatanu z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane ngo impamvu bagosora amushyizeho ni uko arazi ko utari bushyigikire gutsimba abatutsi haherewe ku buryo yarasanzwe yitwara ngo rero bagosora ruziko neza ari burasinde hirya perezida habyarimana yamushyize ku rutonde ashaka kumwikiza kandi yabigezeho ku itariki ya kane z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana mu birori byari byateguwe na ya senegali mu rwanda koroneri tenisi bagosora yavuze ko umuti ku kibazo cy'abatutsi ari ukubica bagatsembwaho burundu ibi jenerali dariri yabigarutseho mu gitabo cya sheke hanze ofu de devu naho jenerali majoro we mu buhamya bwe yatanze mu rubanza rwe mu rukiko rwa gisirikare hari tariki ya cumi n'imwe z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu yongeyeho ko bagosora yavuze ko perezida habyarimana n'agidarisarama zicwa ibyo kuba habyarimana yarishwe n'abantu be bahafi bo mu kazu emeride n'abasirikare bakuru tuzabikoreho ikiganiro cyihariye twifashishije inyandiko z'abashakashatsi ndetse n'abatangabuhamya batandukanye kuko ababihamya bagosora na bagenzi be banabishingira ku myitozorere yabo nyuma yaho habyarimana apfiriye ariko bikareberwa cyane kuri bagosora ku giti cye kuko perezida habyarimana amaze gupfa byasireba nk'aho koronavirusi yunisite bagosora yashimutse ubutegetsi bwabo bwa politiki ariko cyane cyane ubw'igisirikare indege fulcone mirongo itanu n'ijwi mu masaha yegera agira saa mbiri n'igice z'ijoro tariki ya gatandatu kane ikiretswa muri ako kanya bagosora ashyiraho kanamaise comite docrize kakaba kari gakuriwe we kandi kari kagizwe n'abasirikare b'abahezann nka we batemeraga amasezerano yarushe kandi bari biteguye gutsimba abatutsi muri ako kanya ingabo rwanda za leta fari haba abasirikare n'abajandarume ubuyobozi bwabo bwari mu maboko w'ingabo uwai ntiyari mu rwanda ari muri kameruni benshi bat mbega uuhuriae wo kuba w'ingabo z'u w'gao 'wada eezidaa yari apfuye na w'ingabo adahari maze ubuyobozi bwabo bw'agateganyobugasigara mu maboko yabagosora abandi batirikareka nta mpurirane ahubwo ni ibintu byateguwe kandi bipangwa neza kugira ngo bagosora ice habyarimana na, na ministiri w'ingabo adahari ngo hit atangize umugambi wa jenoside ako kanya mu masaa atatu z'ijoro indege habyarimana imaze kuraswa ku birindiro by'ingabo za far muri major yabaga ku kigo cya gisirikare cya kigali bagosora hise atumize inama yakomite docrize yese inshingano zo kuyobora igihugu nkaho guverinoma ya madamu uwiringiyimana agati itari ihari mu masaha ya neza ijoro iyi komite y'udukirizi ariyowe na bagosora hamagaje jenaride arere mu nama maze ajyana nuwari umwungije major brent bladesir bajya mu nama mu gitabo cye jenaride arerere bigorotse ko muri iyo nama yasanze bagosora ariwe uyoboye kandi ari nawe ufata ibyemezo muri iyi nama aderere yabwiye bagosora ko ubutegetsi bwagombaga kujya mu mabukwe wa gatatu uwiringiyimana wari minisitiri w'intebe ariko bagosora arabyanga ndetse na nyuma yaho masaha munani z'ijoro bagiye mu rugo rwa jacques Roger rouge buguhura nawe buri jacques roger bubu yari intuma mukuru w'umuryango w'ububumbye mu rwanda nawe wasabye bagosora gushyira ubutegetsi mu maboko ya minisitiri w'intebe madamu wiringiye imana ariko nanone bagosora arongi arabyanga nyuma yo kuva kubona na jacques roger bubu bagosora agarutse muri Kan kigali maze asinya ku itangazo ryagombaga gusomwa kuri radari imenyesha urupfu rwa perezida jenera maje oro habyarimana muri ako kanya byari byageze ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane ubwo nonaho bwenda guk abagosora agiye kubonaa n'abayobozi b'ishyaka ryari ku butegetsi rya MLND ndetse n'abaministiri bayo bari muri guverinoma mu kunoza ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa jenoside kurundi ruhande ministiri w'intebe wiringiye mipango ya bagosora wiyumvaga agomba gutangariza abaturage ko bagomba gutuza bagakomeza kuba umwe nubwo perezida wabo yari yapfuye nyamara icyo nicyo cyo baso atashakaga mu nzira nkiyong iyo mdmu wiringiye imana yasabye dare kumuha abasirikare baminwari bari kumucungira umutekano akajya kuri radio guhumuriza abaturage abo basirikare cumi n'umwe bamwe bageze ku rugo rw'agata uwiringiyimana mu masaha kumi n'imwe za mugitondo ariko mu kanya gato bagosora aya mabwiriza abasirikare by'umwihariko abajepi ndetse n'abaparakomando yo kwica abategetsi bose batari bashyigikiye umugambi wa jenoside barimo urimo uwiringiyimana agata wicwa atarajya kuri radiyo nkuko yabiteganyaga ndetse nk'icwa ry'ihanishwa abasirikare cumi n'ibabari igiwe ibiciwe muri Kan kigali hicwa n'abandi banyapolitiki barimo kavaruganda joseph randovalle ndasingwa faustin rucogoza n’abandi batandukanye nyuma yo gutanga amategeko yo kwica abanyapolitiki koroneye tuyo uhetse bagosora ahise atumiza abasirikare bakuru mu gisirikare na jandaro muri bo mu gihugu hose mu nama y'igitaraganya yiyemejwemo gushyira umugambi wa jenoside mu bikorwa bikozwe na fari kandi ubwo muri kigali n'ahandi mu gihugu usibye muri perefegitura butari abatutsi bari batangiye gutsembwa muri iyi nama n'abayobozi b'igisirikare bari baturutse mu gihugu hose yari yuwe na bagosora niho jenerederere ya musanze amusaba guhagarika ubwicanyi ku batutsi anamusaba ko yakubahiriza amasezerano y'amahoro yarusha ibyo bagosora yamubwiye ko atabishaka ariko icyo doer atar n'uko bagosora ari wari umuyobozi wari ufite ubutegetsi mu biganza bye akaba ari nawe atangaga amabwiriza ku gisirikare na jandarmori n'interahamwe ndetse n'impuzamugambi ngo batsembe abatutsi ku itariki ya 7 u99 na taiki yani wzw murwo aka 99 bagosora afatanyije n'abategetsi bakuru ba mnd bari barangajwe imbere na giro mpatse matayo niba batumije inama zashyizeho leta y'abatabazi yahawe tewodores ndi ku bwabo nka perezida na Jacques Kambanda nka minisitiri w'intebe iyi guverinoma isi ihabwa inshingano zo gukomeza umugambi wa jenoside kuva ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu ka mwaka w'igihumbi magana kuva ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu ijoro ubwo uhabyara yapfaga kugeza ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane ubwo minisitiri w'ingabo augustin bizimana yagarukaga mu gihugu hakanashyirwaho guverinoma y'abatabazi ibintu byose byari mu maboko y'abagosora aho yayoboye itangizwa rya jenoside mu gihugu hose mu bubasha yari afite mu gisirikare no muri emenide no mu

ku itareke no ya cumi na kane z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane afashijwe n'ingabo z'abafaransa korone leta bagosora mu isoni n'ikimwaro cyinshi bivanze no kumirwa ndetse no kutumva ibyo arimo bimubaho neza yahunze u rwanda yerekeza muri repubulika iharana demokarasi ya kongo ariza icyo gihe aho yavuye nyuma yerekeza muri cameroon aha muri cameroon bagosora hakoreye ibikorwa bitandukanye byarimo byo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi byari bihagarariwe n'ishyaka rya rdr ryari ryobowe na nahimana aha muri cameroon kandi aha muri kameruni hari harahungiye abandi bajenosideri bakomeye barimo semanza rora jean bosco barayagwiza coronel felicien muberuka n'abandi batandukanye aha rero muri kameruni mu mujyi wa yawundi ba ni naho coronel teyoneste bagosora afatiwe tariki ya cyenda z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu aho yahise yoherezwa ku rukiko mpuzamahanga mpanabyari rwashyiriweho u rwanda aho yaje no kuburanishwa mu rubanza rwitiriwe rw'abasirikari aho kandi yari ari kumwe na leta na coronel anatole nsengiyumva jenerali garasiye kabiri igihe na majoro arizi ntabakuze mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani urugereko rw'iremezo rwamuhamije ibyaha bya jenoside ibyo gukangurira abatugutse mba abatutsi ibyaha by'intambara ibyo gufata ku ngufu ndetse n'ibyibasiye inyokomuntu maze akatirwa igihano cyo gufungwa burundu hari tariki ya cumi n'umunani z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani reka za kujurira urugereko rw'ubujurire rwongeye kuburanisha urubanza birangira tariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n' amaze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ahita yoherezwa muri marikuba ariho afungirwa kugeza pfu tariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe gusa ku rundi ruhande kugabanyirizwa igihano kwa bagosora byatumye mu isi hose abantu bongera kwibaza ku bushobozi bw'ubutabera mpuzamahanga aho benshi babigaragaje nk'igisebe ku butabera mpuzamahanga ngo kuko bisa naho kugabanya igihano cya bagosora rugutesha agaciro uburemere bw'uruhare yagize mu itegurwa n'ishyirwa bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi ruhande n’abandi basirikare jenos rwagize akamaro gakomeye kubera ingano y'amakuru yatanzwe iburanishwa ryabo mu rukiko mpuzamahanga hano byaroroshye uruhanda kuko uru rubanza rwaburanishijwe mu minsi magana ane n'umunani rukakirwamo abatangabuhamya magana abiri mirongo ine na batatu ngo rwatanze amakuru menshi ku itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya jenoside yakorewe abatutsi